I'm encourage you to make a subscribe on YouTube channel Abam TV, like, share and comment for chat. Always winners. Kurikira Abami TV, subscribe, don't miss now. No, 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 no. Nusu kwaze, nusu nabi. N'umugore ngo nagatwagira ngo ubundi n'ubundi nabizi yuko nta muntu ujya umenya ko ari umukire, hajya ngo nta muhanuzi wabura. Urabona kano gapira nkoraga no muri Soranse, ahubwo hari imiga zanjye bitaga Kabata na Max. N'abarabenga umunsi baze bansure, kandi ngewe barabizi ni imiga ya danje ifite ku kantu k'agaciro. Ariko si ukuntu nabigenza rero, nibagiwe ibintu by'agatebe n'agatelefone ngo ndebe ukuntu nabarabura. Ariko se nibaza bagasanga nta kintu ndiho. Oh my God. Atunze miliyari. Kose kwacu nari babanza n'agatebe. Salamu. Ni fresh. Ese meze grafe. Ni neza kabisa. Mbese kuva kare kose nagushakaga wicaye aha ngaha. Wanshatse se? Uzi igihe cyose nagushakiye. Ntabwo Uzi ko nabyemera. nahamagaye nkagera no muri tuwarete nkakubura. Mbese ngo uhora wambaragamo umwanda ujya muri ni tuwarete? ibiremwa by'Imana yashyizeho Nagushatse neza bibaha uzi ko power. nagushakaga nk'urushinge ariko nari nakubuze Oh neza. my God. Ni amahoro nyine ni uko umubiri. Nubwo cyanacishega mu nkanyara mu buriri, ariko ntabwo nawe nkibikorana. Nacishije mu Ndabizi ko Mary mwahita mubi. Mera Yahita kanu. agusiga igisura ku kapipi. Urumva? Mary yagusiga igisura ku kapipi. Agapipi kanya ntabwo bya agapipi. Nunabyongera uzaba uzi ko Mary azagusiga igisura ku gapipi. Ibyo nunabyongera? Akunganye ngo nshakaga ngo gushaka urushinge ariko numvise. Urushinge nyine nose wagize ngo ubundi urabaraga. Basuvugana kabe uko bangana n'urushinge. Ahubwo reka nkubwire. Ehe. Tube tugiye gukora ahantu nshaka kumerekeza kujya kureba umuniga wanjye. Utaba ugiye gutereta bronda. Oya hari umuniga Oh wanjye ugiye my kureba. Ushobora kuzajya ngo utere inda ugatera impanga. Ariko uwo muniga nyine niwe wabwiye Uriya. agafite icyaha na IPV. Ubyaye abana b'inzobe wabigenza ute nawe uri inzobe. Abana b'inzobe. Ariko bivuze DNA zanjye sinyemerera kuba nabyara umwana w'inzobe. Ko bro wanjye wavutse ko ndi igikako muri inzobe niko byaje bite. Ubwo wenda wasanga hari ukuntu VA yagize gutya nyine akajya kwinyeza. Tugende. Tugenda nyine tuye kureba. Nta tugere ntari. Purchase your tracks today. Aremera se. Ako abanza nicare hano. Ibintu ni umuneza se. Niko mushitowa buriya ko mbona ufite umusatsi, ubu uwo musatsi koko wabuze amafaranga yo kwiyogoshesha ujya kogosha? Si umusatsi wawe nta kibazo ufite. Ndetse urashaka kunyogoshera ubu? Oya nanakogoshera ubu. Ushaka kunyogoshera ubu? Nanakogosha pe. Wanyogosha? Nakogosha ahubwo. Aha hari ibindi andi. Gusa ukuntu nanjye ndabwemera. Ibyo birabwemera. Nose ubu Ariko ibyo bimukanyobera abakofere b'iki gihe mwarashomyanye nawe mushaka twuboshera ubuntu uyu musatsi wawogosha imashini n'ubwite. Nawe nyumvira abakwaferi igitunze iki gihe. Ariko ako ni n'amaki. Ubundi aba ni abakwaferi. Wibuke ko wabuze Uyu ngusho- n'ijana yo kugura umuneke wabuze n'ijana nose nakogoshera ubuntu se. Oya, ako kantu nazemo sisi wenyine nawe. Bro wanjye utagira urakara. Kuko umuneke ariko nyine ntarebe ntabwo narakara. Ariko reba uwo musatsi nuri ubonye umukwaferi w'insanga yo kukogoshera ubuntu. Ese umusatsi wanjye utwaye iki? Abakwaferi nk'aba bitwa na ba Matiyasi. Matiyasi. Zitwa Matiyasi na kwaferi. Haka. Witwa nde? Witwa nde izina ryawe? Nta zina ngira. Ubwo none ndi bita nta zina ngira. Ubwo nta zina ngira. Cyangwa tutukunda Nta zina. umugabane. Uyu ni ikibesho. Niyo mpamvu n'inzobe. Ariko None se katukureke tujye kureba umutipe buriya myanga ariyemera. Oya, wowe reka tukureke n'ubundi wowe uri kudutwara umwanya w'ubusa. Cyane. Mugere mwe nta n'amafaranga mufite. Ariko mana yanjye ndi idage. Oh my Reba bariya God. bajama baciyeho. Ewe data we. Ubu guhera ubu ngubu ngiye kujya mfata inkoni umuntu wese uciyeho afite umusatsi mukubite njye mujyane muri salo pe. Naho ibi bintu ntabwo nabishobora, nta mafaranga ntazabona nkomeje ibi ngibi. Mana yanjye nagaswa. Ntabwo nibagiwe sha. Nibagiwe ko ngiye guhamagara icyaha. Nyine gakiremwa. Muzajya. Nimero kompoze. Azwiye. Cyangwa bagiye kukimenagura sha. Narambabaje kuko umwari umeze nkuriya ancitse bunguri nzi ko namumira bunguri nkamurya nk'agafi. Ariko mwana yanjye umunsi uzakurikiraho nziyemeza na boxe nyigurisha ariko nirire cyane. Ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho biba power. Nk'iniga zanjye mbatemo n'akantu ariko dore ko ndi n'ingagari nubwo ari ibintu by'amafuta ari kwiyemera ariko nshobora ibintu bizankora. Soni maja kabata na Maxkore navuze ko bari buze nk'abatamu ariko nibaze mbatemo none kabende ikirano tugiye mu dore naheza hisi. Nice keys on the beat. Purchase your tracks today. Subiye mu nigari y'umwana. Ko byashoboka pfa kudonda aho twumva. Cyangwa shari gukora isafuriya y'akawunga. Ntabwo gishobora kuba cyari ibisubizo cyane. Ewe naje mfungure naje. Banguka kabisa. Mwe turakumenyereye wasarudiye agende ngavuye muri Amerika. Ako se muya abahungu baje kureba wamuhambirwa we. Ku munsi ndukiye nk'umwaka usaho na amahoro. Urabona izi saha ari mu gitondo. Cyangwa waryamye guhera mu gitondo ugeze. Twajya mugiye kurasha cyane. Mane munyiro mane ariko katunyira n'abateguriye ku kintu mw'abantu. Ya nta wamuhambirwa. Koko se cyangwa uri kutubesha. Nta bintu kigira nta bintu byadanje cyo yibye kiba kiyemera aho ngaho. Yawe. Ibicama mana. Cyakirisha n'ifuni hambe bwacyo. Bawajya mu gihugu cyatsinze. Naje. Kajya mu gatuye n'ahantu heza. Hano wabona heza. Yeah, like oh yeah, you call they give me what be this? What be this? What be this? Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. See my head, they go inside this place. This guy, they give me linear cough. See. I don't come back down. Not oh boy, this baba don't kill me. Make I just solve. Nina myembero irye se. Mwembe we. Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho biba power. Gaturi bagiye. Uziko cyangwa ni bya bisiga bya Karoli. Ibyo ngibyo kabisa. Ariko kuburesha n'igihugu cyatsinze buri kintu uje kumpamagara uje kukuncurira kandi uzi ko ari njye gutumye ngo matemo. Ubwo se ubwo nabatamo gututanye kwifata. Uzi dutamo ugiye kuduta mu kinogo kera hano ujye kuna mu binogo. Ujye kuna mu binogo. Oya nagutema akantu man. Ariko nimba ari akantu ko rwose nimba ari akantu pe. Genda cirinze ndabona rwose akantu genda kemera pe. Abakene mwagiye mutoza uri down. Ese ubwo ko ndi umukenera? Uvuze bro, dutuza dushaka kumujyamo akantu umutipe hano ni mu ngagari. Gute ni sene kugira tumukweba. Hatwe turize tumugire gake gake. Kaza menye ngo nawe se basi. Nikoze ni kugupa igiseri. Telefone ka. Mbega gugope gise. Buriya ako ga telefone niko gatoya mfite. Inini ni mu nzu. Iri mu nzu akira umuntu ngana nanjye natunga imagine nzambaniye ukuri kweri kweri nyine icyaka kimeze nabi nawe reba ugenze ahubwo ako uzaba duturutse wowe kilometero twagenze bazana ayo mazi oya amazi ni imbata umva se bro uratoka tubonyemo imbata se kaburumva imbata na kabata bidahura mani ubu kuba nitwa kabata ubonyemo imbata ndaje ndasema mani ahubwo kugira wemere kujya ndi nshobora kugenda harajya kuri salo bakayogosha rwose kandi ijoro ntanze naje nutaze none habe n'igice urashaka kunywa filime makuru agenda bakakogoshera ubuntu ngiye banyogoshera ubuntu serious ariko wamukopera wamuteye oya irazi ko ndi ingagari njye uri nicyo ku kwezi wishaka kwezi cyangwa wishaka kwezi ku kwezi wishaka kwezi ahubwo njye ndamusigira izuba riri kuva cyangwa bakogosha nijoro oya njye musigira amafaranga ngenda mwishyura ahubwo mwe muri aho bajye kumubita umucongo uwo mukwaferi yitwa Rebo. Yitwa Rebo. Ni nuwa danje. Turavugana mvuye kwiyogoshesha ibindi turabiganira mu kanwa. Max sura baka Turavugana nyine. Nakabonye Kaka sawa sawa. Ni sawa nyine genda wampa. Kariya. Shaka kuganje bari ngo natongo byaragize. Uyu nari nzi ngo ngiye kuza bita iminyate gusa bafite umwembe kiza. Oya uriya mwembe w'ugaruka. Nkungu mu miraderisha baje mbere meze bravo. Reba bimeze bite? Salama garapfe. Salamu salamu. Fresh isa ndashaka kunyogoshe neza abagabo baje kuza. Ushaka kae kanyogoshe. Umuco unyogoshe ushonge agasombe nikambara. Gatare. Kandi nyogoshe. Oya buratse utanga. So bizi. Wenda kwishyura. Hajya wishyuye mbere. Nishyuye. Oya nishyuye ni nayo. Wishyuye mbere. Baba nyogoshe. Hey! Hey! Ngiye kunyara ariko ugiye saka? Ngiye kunyara. Ntagiye. Uriya kubera kunyizera cyane nanjye n'umwenda ngusohokane. Aravuga ngo utware. None se iyo nitaburiye? Arambwira ngo ningusohokane umwenda. None se itaburiye ugiye guteka wowe hano none se ushaka kudutekera? Numiwe n'imwe numiye kabisa. Ni ukuri te. Ariko rero buranje ni ibibazo mureba ni mucongore. Wagira ngo ni igikori cya manini imyenda. Reka banze nkubaze n'ukuri. Ese wowe rero wagira ngo bakuroringi ariko ubu kwa feri wakogoshe yanakuroringi. Kubera iki? None si impamvu ukuntu atakuroringi reba iki kintu uzakigwaye gukiza. Nyine kubera ku cya cyizere. Icyizere se? Icyizere nyine. Ariko abantu bakwizera nabo umenye ko bishyashya. Ingagari nkanjye se mwana. Ariko si ingagari nkawe. Buriya amafaranga aravuga igihuru kikaba igihugu. Ntabwo wahinduka iboga. Kuko nifata n'agasore. Nanyicamuka kanjyane n'abastar naye. Abaza kuri telefone. Naye nshira. None se reka banze ubwira wadutaye munsi natwe tukira. Akantu bavuye kukogosha twebwe wadutaye. Ako se. Umuntu aragusura ariko se. Ntabwo mbazaniye amazi. Umuntu aragusura none cyiza. Amazi akonje wana. Amazi. Se programme te bajya kudutama nizere. Bajya kudutama noneho warundi wewe. Minemeruka mu kaje mu byara. Cyane nibwo heruka mukarusize kari mukanye gutuzanira byanashoboka ariko ngewe reka ubwire kamanza n'akantu nicaraho ntari ibiti akantu nicaraho wagiye irebe ko anashajera kamere cyangwa wicara aho ngaho ubwo nawe uraza kwinjira akatwegerana nawe ushitse amanyaho kabisa ariko ejo bundi Liverpool yaranshimishije koko se Liverpool yarabinkoreye waruntu cyane cyakoze zana ibikombe ko bitogeje ese bro ako na rero ko mbona wagira ngo ni isabune na kabisa ko mbona wagira ngo ni isabune cyakoze wala mbega umuntu twasuye sha N'iki cyose ni icyayi ku buzima bwacu nange ni nzabatamo ese zikora yagize ngo ni ka mukarumwa ni amazi mwa amazi ni amazi none se kamaze amazi twaguse kugira ngo duhe amazi twebwe tubonyemo imbata ngewe bazaniye amazi ashyushye kumana we akira ibyawe akira dore ibyawe urakoze ntabwo nagusuzuma ufata ibyawe urakoze kabisa urakoze urakoze ntabwo nkubonye amazi mwana amazi mwana ese yanywaga amazi ese yanywaga amazi buriya kandi gute nitsaga umuntu nakwica umuntu nawe ubwo ati ngenda nakubita umuntu n'umujyi Nk'ubu kwiyogoshesha ukagenda utishyuye vipi zawe ni ukubera none se kureba amafaranga ntabwo yakwishyura nawe urishyura none se wowe batubeshye ko ugiye kwishyura amafaranga ko ugiye kwiyogoshesha none waje utishyuye umukofe bro nyamaze ni inshuti yawe ariko Max narakubwiye ariko nanyishyure Max narakubwiye iki cyane niyishyure niyishyure isoko tubwiye ngo uri ingagari atabituzanamo twigendere Yengo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha power. Uzi ko mbaye na telefone iri kompoza wa gicucu. Koma nyoko. Haro. Mama nzize kwiyemera. Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha power.